Sinda gusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje wewe musangwa wamaze gukanda subscribe ndetse tukaba tubana kenshi cyane muri aya makuru ndagushimiye cyane kandi mikuye ku mutima kuko ntabwo uhwema kutwereka yuko uri kumwe natwe mu makuru kandi nkanagushimira wewe ureba makuru warangiza ukanakanda na like ibyo byose ni byiza cyane kubera ko ukanze like burya nabyo biba ari ibintu byiza kandi rwose biba bikwiye gushimirwa ngayo nguko niba ari ubwa mbere ugeze kuri Rwanda Paparazzi TV duhe subscribe hanyuma nawe wiyandikishe mu ikaye y'abantu tuzajya tubana muri aya makuru noneho ukuna kande subscribe wibukuna kande kunzogera uzajya ubona makuru yacu ku gihe amasaha rwose ataratambuka guhera saa kumi n'imwe za mu gitondo kugeza hafi saa ine saa tanu tuba turimo turapudetinga ntukajya ucikwa rero kuba ugomba uri hano uri mu makuru niko bimeze kandi tukanabashimira mwese ababikora ku bushake namwe muca mukora ibishoboka byose mukaduha courage ni ukuri Imana ibampera umugisha reka twihute cyane tujye muri Donetsk tugiye ahitwa Bakhamut rero hano kuri hano muri Bakhamut mushobora kuba hari izi nkuru mwari mwazumvise ariko mukaba mwazumvaga ibicuri cyangwa se ibice buri muntu agira ukuntu atangaza amakuru ye bitewe n'ukuntu fanatisme cyangwa se uruhande ariyo jyewe nta ruhande mbaho iyo ntangaza amakuru mba ntangaza amakuru nyine nabonye kandi nta ruhande na rumwe mbogamiyemo twihute nyuma yuko nkubwiye yuko ingabo z'abanyayikrene mu makuru duheruka ya Bakhamut nkubwiye era yuko ingabo z'abanyayikrene zashoreye iza Rusia zigenda zibirukana muri uyu mujyi wa Bakhamut ariko cyane cyane ingabo z'abanyayikrene z'abanyayikrene zaprofitiye mu kavuyo aho zakomeza zabonye abarusiya basa n'abacitsemo intege nyuma yuko bamwe bavuye muri Kherson noneho rero abantu nabo babaye nk'abaprofita kugira ngo barebe ukuntu bakubazura umugara bakomeza bagenda babarasa umugenda babirukana muri uyu mujyi bari banagezemo deja bawufiteho kimwe cya kabiri nyuma bahita bongera basubira inyuma nyuma yaho bari bumva ingabo z'abarusiya ziri muri Kherson bazibwiye ngo ziveyo naba basa n'abacitse intege abanya Ukraine baba profitiyemo babatangiye kubakubita umugenda ikaze kuri mwese rero abo tugiye kuba turi kumwe namwe muherereye hanze y'u Rwanda mu ntara yacu yo mu Rwanda ya gatandatu tutanibagiwe n'abarundi namwe muba hanze y'igihugu cyanyu ariko kenshi mukajya mucishamo mukaza mukadukurikirana namwe tubahaye ikaze rega muri abavandimwe niyo mpamvu tugomba kuba tugerageza kubahaye ikaze ururimi rwacu n'urwanyu burya bijya guhura reka twihute cyane noneho duhe ikaze abantu batuye muri Brazil Mexique ndetse na Haiti tutibagiwe na Jamaica mwese abanyarwanda muri iyo ngiyo mwahageze n'abarundi muri iyo mwese turabakunda niyo mpamvu tubazirikana namwe iteka mujye mumenya yuko tugomba kuba kubita ikaze kuko turabemera nk'abataramu bose natwe mukaka twemera turabibona reka noneho dusimbukireho hano muri Madagascar jojo meze gute ndetse n'abandi banyarwanda bari aho ngaho muri Madagascar mumeze mute mumeze fresh reka twirukanke dusubire gato muri Bakhamut noneho nyuma yuko ingabo z'abanyayikrene zikomeje kugenda zikubita umugenda ingabo z'abarusiya bakomeza bagenda babarasa umugenda mu yandi makuru nabahaye nababwiye ukuntu ingabo z'abanyayikrene bazikubiseho urufaya rw'amasasu ndetse bakoresheje mizayiro nyuma yo kugenda babomeka babakurikira urabona iyo wirukanye umuntu ukabona araguhunze biba byiza iyo umuretse akigendera inzira ze kuko aba yamaze kuguhunga iyo ukomeje kumukurikira bishobora kukubaho nawe ushobora kubyirengera ibi rero ni nkako rero byagendekeye ingabo z'abanyayikrene ushaka kugenda bashoreye abarusiya aho bagiye babari inyuma bagenda babakubitaho urufaya rw'amasasu bageze imbere nabo baravuga batari ku Bundi
kubera iki dukomeza kubahunga dufite imbunda mwaritse natwe tukabakozaho narabibasobanuriye iyo nkuru murayizi sinyigarukaho cyane ahubwo inkuru yanzanye uyu munsi ni inkuru yiri witradinga irimo ikomeza kugenda ivuga rero nanjye ndavuga nti nk'umutaramu reka mbanze nyirebe neza ndebe ibyayo ukuntu bimeze mu by'ukuri ahanga hari umujyi wundi hari umujyi wundi uri hano muri Donetsk rero ingabo kuva aho ingabo z'abanya Ukraine zari ziri ndetse nahanga no muri uyu mujyi aho bagiye gusanga ingabo z'abarusiya nahantu kure ntabwo ari ahantu bugufi ejo muni nababwiraga yuko ahantu bari bari mu mujyi nababwiraga ingabo z'abarusiya ahantu zahise zimanuka zijya mu mujyi witwa Voninovka babariho bajya ariko hasigara abandi bari barahitwa Vyandre ahanga rero muri uyu mujyi wa Vyandre urebye usa n'ubangikanaho gatoya n'ikibuga cya Donetsk ariko cy'indege munsi gatoya Vyandre rero ibintu bihabaye n'agahomamunwa ingabo z'abanya Ukraine zaje buhoro buhoro ziza zica ku ruhande rwo kurundi ku ruhande rw'intara ya Zaporizhia bavuye ruguriri ya Krasnomiansky baraza bahita bagwa gitumo ingabo zari ziri hano Vyandre ahantu hitwa Vyandre na ahantu hajya kubangikana n'umujyi wa Donetsk ingabo zari ziri hano zose zakabakabaga igihumbi abanya Ukraine barazishe umubare uzwi wakomeze kugenda ugarukwa bamwe bavugaga ngo ni 800 abandi bakavuga igihumbi abandi bakavuga 600 ariko mu by'ukuri ni ingabo 710 zibashije kwasiga ubuzima z'abarusiya aho abanya Ukraine bari bamaze kubagwaho noneho bari baje kwihimura ku basirikare babarasheho ejo bundi bakica 25 noneho bakabarasira n'ibifaru 8 rero bo bakekaga ko byanze bikunze abasirikare bari hano hitwa Vyandre byanze bikunze ko aribo bashobora kuba barabarasheho bari mu birindiro byabo hano za Kalinomiransky rero nabo bamanutse buhoro kuva Kalinomiransky uza hano Vyandre na ahantu kureho gatoya ntabwo ari ahantu bugufi ariko ubwo urumva babasa n'abazungurutse uyu mujyi wa Donetsk ndetse n'ikibuga cy'indege bakagenda basa nabenda kuza ku ntara ya Zaporizhia rero ukuntu baje ngira ngo bari bamaze kumenya yuko kuva Kalinomiansky ukaza uca kuri uyu mugezi ukaza ugahinguka kuri Zaporizhia bari bamaze kumenya ko n'abasirikare bahari ahubwo bari ahantu hitwa Vyandre abari muri Vyandre ahangaha basa n'abarindaga Donetsk umujyi rero nibo bahuye n'icyo kibazo 710 bose babashije kwasiga ubuzima ngayo nguko ngira ngo izo nkuru mwari mwazumvise ikibazo gikomeye cyane ingabo z'abarusiya muri ino minsi zirakomerewe cyane kuko zirimo zirahura n'ibibazo bimwe bikomeye aho rimwe na rimwe bagwibwaho igitumo noneho abanya Ukraine bakabihemuriraho n'ibindi binyamakuru byinshi byagiye byandika inkuru zitandukanye hari naho numvaga bari bari kuvuga ko ari abanya Ukraine ngo bapfuye 750 aba bantu batangaza amakuru kenshi naje kubibona nsanga benshi baba bafite fanatisme batakora kinyamwuga bagenda babeshya ndetse ugasanga buri umwe ari ku ruhande runaka atashobora gutangaza amakuru y'ukuri ko yayabonye niyo mpamvu jyewe iyo murabonye inkuru nk'iyi mbanza kuyitomoza cyane nkabanza nkareba mu by'ukuri inkuru y'ingiri kuvugwa aha imeze gute rero mu by'ukuri akomeje kubimbaza mumbwira mutuze kudushakira aya makuru nuko nguko byagenze ni ingabo z'abanya Ukraine zavuye ahitwa Krasnomiansky hashira Harivoka ni ruguru cyane uvuye umaze kurenga mbega uvuye ni ruguru cyane mu burasirazuba bw'umujyi wa Donetsk noneho ahangaha ingabo z'abanya Ukraine zari hano muri Krasnomiansky zarasko n'iz'abarusiya zari ziri ahantu hitwa Voninovka bahita babakubita rwose kandi bakoresheje imbunda zabo za SS-300 rero bakomeje kugira umujinya niko kumanuka bucece baraza bahinduka hano Vyandre bahita bahamarira ingabo z'abarusiya
Rusia nta no kuvuga ngo yenda ngo babafashe ngo yenda babamanikisha amaboko ahubwo bo baje basa n'abatsembatsemba barabarasa bimwe birenze ukwemera bahasiga ubuzima ngayo nguko reka tugaruke mu yandi makuru jyewe mba mpari gatanu kuri gatanu ngo mbakubita ama episode.